Happy New Year, umwaka mushya muhire. Ladies and gentlemen, mbifurije umwaka mushya muhire wa 2026. Uyu mwaka uzababere umwaka w'amata n'ubuki, ntimuzigere mugira icyiza mubura. Imana ishimwe kandi habwe icyubahiro. Dushima Imana rero ko yaturinze mu mwaka ushize, ikaba iduhaye kugera kuri uyu mwaka mushya wa 2026. Ni umwaka utarigeze ubaho kuva iyi si yaremwa, ni umwaka mushya. Buri wese rero muri uyu mwaka ni umushyitsi. Dushima Imana rero ko yaturinze, kandi mbashimiye ko mwangiriye icyizere mugakora subscribe kuri ino channel. Aka kanya rero tukirimo twizihiza ubunani cyangwa umwaka mushya muhire, hari ibintu birindwi dukwiriye kurebaho, hari ibintu birindwi dukwiriye kumenya kugira ngo dutangire umwaka tumeze neza. Icya mbere rero tugomba gukora ni ugusesengura umwaka ushize. Fata umwanya usubire mu byo wagezeho, urebe ibyo wagezeho ndetse unarebe ku byo utagezeho. Ibi bizagufasha kumenya ibyo wakunze, ibyo washoboye kugeraho, ndetse binagufashe kureba ibyo utagezeho, bityo utangire umwaka ufite ishusho nshya igaragaza aho uherereye. Ikintu cya kabiri ukwiriye gukora ni ugushyiraho intego nshya. Tekereza ku ntego z'umwaka mushya mu buzima bw'umwuga, ubuzima bwite, imibanire n'abandi n'ibindi. Intego zifite ishusho isobanutse zagufasha kugera ku byo wifuza. Bivuga ngo rero ugomba gutangirana intego nshya kugira ngo uvuge uti: "Muri uyu mwaka ngomba kugera kuri kino kintu." Ikintu cya gatatu ugomba gukora ni ugutunganya aho uba cyangwa ukorera. Ugomba gusukura, mbese ugategura inzu ubamo cyangwa ahantu ukorera, mbese ukahakorera isuku. Aho hateguwe neza hatuma umutima wawe ucya, wumva ufite ubushake n'imbaraga zo gutangira umwaka neza. Bivuga ngo rero iki ni ikijyanye n'isuku. Ugomba gukorera isuku ahantu utuye cyangwa ukorera kugira ngo utangire umwaka hasa neza, umeze neza. Ikintu cya kane, ugomba kwishyura imyenda no kuzuza inshingano. Ni ukuvuga ngo ugomba kureba abantu usigayemo imyenda, hanyuma imyenda ukayishyura. Ni abantu ufitiye amadene. Ibi bituma utangira umwaka udafite idene na rimwe cyangwa udafite umutwaro udasanzwe mu by'imari ndetse n'inshingano zawe. Ni ukuvuga ngo rero ikindi ugomba gukora, tugeze ku kintu cya gatanu. Ikintu cya gatanu ugomba gukora ni ukwegera Imana no kwitekerezaho. Fata umwanya wo gusenga, kwiyegereza Imana cyangwa gutekereza ku ntego z'umwaka. Ibi bituma utangira umwaka ufite umutima ukeye, icyizere n'imbaraga no gukora ibyiza. Tugeze ku cya gatandatu, ntabwo mbatindira. Cya gatandatu, gushimira ibyiza by'umwaka ushize. Tekereza ku byiza wagezeho n'aho wahuye n'ibintu mbese bitandukanye, hanyuma kandi wumve wishimye mu mutima. Gushimira bituma utangirana umwaka mushya ufite ibyishimo n'ubushake bwo gukora neza. Kuvuga ngo rero ugomba kwishimira ibyo wagezeho kugira ngo utangire n'ibishya umeze neza. Buriya iyo ushimye ibyo wagezeho bituma ugira imbaraga zo gutangira ibindi neza. Ikintu cya karindwi ari nacyo cya nyuma, ugomba gutegura gahunda y'umwaka. Andika cyangwa utegure ibikorwa wifuza gukora buri kwezi cyangwa buri cyumweru. Gahunda ifatika ituma ugira umurongo uhamye w'ibikorwa kandi ukora umwaka ufite intego, mbese ukora mu mwaka wawe ufite intego zisobanutse. Kuvuga ngo rero ibyo ni ibintu birindwi, ibyo ni ibintu byagufasha, kandi turifuza ko uyu mwaka tuzawurangiza tumeze neza, turi abantu bishimye, twishimira ibyo twagezeho. Niyo mpamvu rero twarebye kuri bino bintu birindwi byadufasha gutangirana umwaka imbaraga, gutangirana umwaka intego, kandi tukagira icyerekezo. Bavuga ko umuntu udafite icyerekezo nta hantu ashobora kugera. Kandi utazi iyo ava ntago amenya iyo ajya. Bivuga ngo rero tugomba gutangira umwaka dukora ibyo bintu bigera kuri 7, kandi ibi bintu bizadufasha. Rero ndabashimiye kandi mbasabiye umugisha, kandi mbasabiye ko muzagera muri uriya mwaka utaha mwishimye, muvuga muti: "Ibyo twari twapanze twabigezeho, Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro." Rero Mr Jingo abifurije umwaka mushya muhire. Imana izabafashe kandi muzagire umusaruro, muzakore byinshi bigirira neza igihugu, bigira neza umuryango wanyu, bigira neza abavandimwe, isi muri rusange. Imana izabibafashamo kandi izabaha umugisha, ntabwo izabatererana. Yivugiye ko itazigera itetereza umuntu uyisunga. Imana irahari kandi yifuza ko tugera ku ntsinzi. Imana ibaha umugisha mwinshi. Yari umuhungu wanyu Mr Jingo. Imana ibaha umugisha. Ciao ciao, kandi mwifuriza umwaka mushya muhire. Happy New Year, meilleurs vœux, umwaka mushya muhire. Murakoze cyane, Imana ibaha umugisha.